Ibu ya vijenjie mo chivazo cha ruswa yatangiye gukurikirana mwe muri byo ariko kandi none ubu ngubu byinshi bigiye kujya hanze nyuma yuko rero hari ikirego Ferwafa ku munsi w'ejo yashyikirije RIB biza bisanga ibyo ari bimaze iminsi bivugwa muri Ferwafa yuko hari abantu bari amafaranga y'ikipe ya Muhanga kugira ngo bamanure Rwamagana ntikomeze biza bisanga ibyari bimaze iminsi bivugwa ruswa mu ma ekipe amwe agaharira ayandi amwe akitsindisha andi akagiye bakayahereza amafaranga akavugira mwebwe nimugende kuri iriya make mukanire ibyo byose kuri uyu munsi twaje kwicara turavuga noneho reka turebe reka tubaze bimeze gute ku mpande zose ubwo abe kuri RIB ndetse no ku ruhande rw'ama ekipe twahisemo ekipe imwe muri ayo ngayo yavuzwemo ibyo bintu hari ikintu cyitwa Otani abatakizi twajya tuyica ku ruhande tukagira gute tubivuge ariko n'ubwumvikane uri hagati y'abantu cyangwa se y'amakipe amwe akomeye n'andi ari hagati mu rutonde arimo n'andi ashobora kumanuka yishakisha ayo makipe yumvikana yuko intoya igomba kuza ikoroshya kuri iyo kipe nini kugira ngo igere ku ntego zayo hanyuma iyo kipe nini ikazafasha ya yindi yihaye amanota kubwira iyo hagati none idateye ubwoba no kumanuka iti mugende genda mu bari abantu mubahe inama atatu bakaba baradukuyeho cyangwa se rimwe bakaba baradukuyeho kuko byagaragara ko bashoboraga no kwikuraho mugende mubahe atatu mwebwe ntabwo muzamanuka ayo ma ekipe yandi uvuze agakanira adiveriseri uhanganye na mukuru wabo muri uwo muryango w'Otani uyu munsi umutoza hari ingingo Francis yabivuze yabivuze mu kiganiro yagiranye na bagenzi bacu kuri Radio DC ko kiyovu mu byo yahanganye nabyo bikomeye byayikoye ni uko itari ifite ubushobozi bwo kumotiva abandi ukemerera abakinnyi kurimini which is not criminal kuba naza kukubwira ndabarasa mbabarira witwari neza uzandushirize uriya muntu mwigana kanaka ese kuki wantuma ibintu udashoboye ibyo nta cyaha kirimo kuko ariko ari ugutuma ni ubunyantege ari ugutuma kuko nk'iyo ekipe tuvuga ntabwo wigeze itsinda Kiyovu Sports ntubizi ese ko itegeze itsinda ariko igatuma abandi ibyayinanye ariko bagerageje kuyikora bose we yavuze ko nyine Kiyovu itari ifite ubushobozi bwo kuba yatunga abakinnyi bayo nyine yamenya ibyayo bijye no kujya muri ibyo byo kumotiva ayo ma ekipe aho kipe ihabwa prime zitigeze zibaho bakayikubira kabiri ubuzima bukaba bumeze neza uwo munsi urimo yitegura iyo kipe yindi runaka nyuma yazajya gukina na ya yindi bifitanye umubano ikoroshya ndetse nyine ikishakamo akavuyo kugira ngo igiye gukina itameze neza ikanishakamo ibitego runaka bakavugana ibitego bari buze gutsindana kuri uwo munsi nkuko abakinnyi bamwe bagiye babivuga turakotinga twebwe cyane turakotinga ubwo rero abantu bagiye babibaza bati se uru Rwanda ko ruhana uru Rwanda ko rutamamo infinite uru Rwanda ko nta muntu wakora icyaha cyose ngo agende harabura iki ngo ibintu bikurikiranwe bya ruswa bivugwa bitandukanye yaba ruswa iyo ni ruswa mbi tuvuga wenda yo kugurisha imikino n'ibiki yo kudakora inshingano zawe kubera ko bisabwe na kanaka kugira ngo ufavorize undi kanaka cyane ibyo ngibyo ni ruswa yo ku ruhande rumwe ariko noneho icyabaye trigger cyangwa icyabaye trigger inzu cyabaye nk'imbarutso ni ibimaze iminsi bivugwa byanahitanye niba mvuga ngo byahitanye umukozi wa Ferwafa amaze kwirukanwa ndetse byatumye n'umunyamabanga wa Ferwafa mukuru ahagarikwa njye mumwita CEO abo mwita SG yahagaritswe by'agateganyo ariko biri like riyo ako yahagaritswe nyuma y'iminsi 15 azacaho nibyo akenshi nyine atavuga ati iperereza ryagaragaje ko ukwiye kuba uciye agashinzwe ubwo rero nyuma ko bihagaritse aba bantu cyangwa bikoze kuri aba bantu byabaye ngombwa ko tubaza RIB natwe kuko n'abandi bagiye bagerageza bose bavandimwe bacu banyarwanda bagenzi bacu mushinzwe gukurikirana ibyaha ibi bintu mubivugaho iki ubwo rero negereye Dr. Thierry Murangira akaba ari umuvugizi we uyu rwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha ba ibyo mwaganiriye icyo twakoze ni uko RIB yakiriye ikirego ibibazo bya ruswa bivugwa muri Ferwafa
tukaba twatangiye iperereza. Byinshi ku iperereza tukaba tuzayatangariza mu minsi itaha, kuko ikirego twacyakiriwe ejo. Ni Ferwafa yatanze ikirego? Yego. Hari n'ibindi byagiye bivugwa mbere, hari nk'umunyezamu bita Rupari wakinaga ikipe ya AS Muhanga umwaka ushize, we waje no kwemera ko hari ekipe yamuhaye amafaranga, yaje no gufungwa ntabwo yigeze amaramo n'igihe. Ibyo byo mwamubiziho? Ikibazo ni uko atamaze n'igihe, cyangwa ikibazo icyo ushaka kubaza nyine, kuko we yemeye ko hari amafaranga runaka yahawe ubwo yakinaga mu ikipe ya AS Muhanga. Yarakozwe n'ibyo navugaga. Ibyo ngibyo byose twebwe tubigena, kuba ari umwere cyangwa atari umwere n'urukiko rubigena, two dukora investigation ubugenzacyaha. Uretse ikirego Ferwafa yaba yarabashyikirije, hari izindi kesi muri football zijyanye na ruswa mwigeze mukurikirana cyangwa ibindi birego mwakiriye? Naza gukurikira neza kuko mpamagaye, ntabwo nanyiteguye imibare, naza gushakisha nkareba niba hari izindi, hanyuma twazazigatangaza. Murakoze. Ariko hari ikintu nako dusaba, ni ubufatanye n'itangazamakuru ndetse n'abandi bose bari interested muri mu mupira, muri football cyangwa mu myidagaduro, ko uwaba afite amakuru afatika ajyanye na ruswa cyangwa se ajyanye na ruswa, haba mu bakinnyi, haba mu mupira muri rusange, ajya tugezaho, kuko hari byinshi wumva bivugirwa muri shopu gusa mu rubuga rw'imikino. Ariko wagerageza gukurikira ugeze ubaze, kereka ntabyo nzi. Agasaba ko abantu aho babibona bajya bagira kuraje, bagatanga amakuru ku buryo bufatika, bikaba byakurikirana. Bisaba mwumvise. Icyo agarutseho nyamukuru ni uko ku munsi w'ejo Ferwafa yabashyikirije ikirego ku byaha bya ruswa bya bamwe mu bakozi bayo. Ikindi namusubije inyuma, mubaza umuryango w'abantu bamenyana uko birasaba ubufatanye n'abanyarwanda. Ariko ubwo bufatanye nawe umwemere, niyo mpamvu inkuru iri bukurikireho ijyanye na televiziyo yacu. Twebwe turayitanga, ifite tuyitanga direct, twebwe dushya tuyitanga, kuko ntekereza ko wenda ubwo buryo banasabamo harimo n'uburyo buri fomo kompoza ikirego, gutanga ikirego hari uburyo nyine ikorwa cyamaze gutanga amakuru. Ariko nka gutya, niba twebwe dutunze agatoki birahagije ko RIB yo yakora akazi kayo ikagenda ikabikurikirana. Ubwo rero arasaba ubufatanye n'inzego zitandukanye n'abaturage kugira ngo ibintu bicike cyangwa se bikurikiranwe aho byaba bikorwa mu by'ukuri. Ubwo rero ntekereza yuko hari dutangarije nyine yatangaje ku kirego gihari ibikorwa y'iperereza. Ariko gusa tujye tuvugisha ukuri, akenshi ntabwo bashobora no kukubwira, inzego ntishobora kukubwira ngo ikirego turi gukurikirana ni iki ngiki, ntabwo bishoboka ko babikubwira. Impamvu twe tuba tubibajije, ariko n'ibimenyetso batabyiki, impamvu tuba tubibajije ni ko hari amakuru tuba tubifiteho, ntabwo nifashe ngo muhamagare, of course kupfa kumuhamagara gusa. Ubwo rero twahise tujya mu ikipe imwe yavuzwe ko yari iri muri OTAN, yari iri mu muryango w'ubutabarane. Tuvugana n'ubuyobozi bwaho, twavuganye n'ubuyobozi bwaho, kuko hari byinshi byagiye bivugwa muri iyi ekipe ya Espoir. Havuzwe yuko hari uyu muryango wa OTAN nyine, twe niko twabyise, yabagamo byo guhana amanota ndetse no gukanira, bakaba banakiyemeza kuba batanga ibitego runaka, umubare bakawumvikana, babikekera n'ubuyobozi, bivugwa ko hari mace zajyaga zitangwa ku ma ekipe amwe n'amwe. Ibyo nyine byaravuzwe, nibyo tugikurikirana aho batera, nta buyobozi bwari bubiri inyuma, nta tereneri ku giti cye. Hari n'abantu yabiganirije gukina na Bugesera, umukino wa Bugesera ntabwo wavuzweho rumwe, umukino wa Bineri ntabwo wavuzweho rumwe, ku buryo abakinnyi bitwaye, ibyo byose bavuga ko ari gatebera inyuma. Na Etoile de l'Est, hari amakuru mwaba mubifiteho abe kuri iyo mikino cyangwa abakinnyi mwaba mwaraganirije? Birahari by'ibimenyetso, kandi n'abakoci bagenzi be harimo bamwe babimushinja,
ariko kugeza ubu mu byukuri nta nicyo byatumariye cyane kuko yuko uyu twambuze kumuteka sosiye yiramusaba ko tujyanye nawe yararangiye ngo gusa ni umuntu tuzagaya ku mugaragaro ntabwo muteganya kuba mwabijyana mu nzego zibishinzwe nabyo turi kubitekerezaho turatekereza gushobora no tumaze kubona ibimenyetso bifatika dushobora kuganira dushobora kumugeza kuri aribo iyo guhura n'inzangiye kibimaze tuvugana no ku wa kane tumaze kuvugana wenda twabaha amakuru nyayo afatika kimwe mwese mwabyumvise ariko ibimenyetso birahari by'uko umutoza Gatera Musa hari make zitandukanye igihe atanga iteye ubwoba muri byose ni uko bagiye no kumurega cyane kubiteganya ko bagiye bari guteganya ibintu bibiri kumunenga bakamugaya nyine kuko ibyo yakoze si byiza kandi byahishije Espoir isura mbi kuko Espoir ni ikipe ikora rikirito mazayo ikagera gute kugira ize ihangane ntabwo ibije gutanga sindabara gusa ikintu bita ko naje kumenya ko ngo haba hari amajwi amushimye arahari hari amajwi kwaje iyo mvuze ngo kwaje kwa pra ijambo kwaje kwa pra iryo jambo niwe muntu wa mbere urikoresheje sinzi niba ari wa mbere ariko biri muri rekodi ze za telefone avugana na bamwe mu bakinnyi igihe atajyaga gutoza match ya Etoile du Restaurant byibuka yego nabwo iryo jambo kwaje kwa pra ryarakoreshejwe yari yibereye i Nyamirambo match iri kubera hehe ingoma ubwo Espoir yari gukubitwa na Etoile du Restaurant mu minota 15 Espoir yamaze kurya igitego urumva muri audio ngo hari ahantu ngo hari ahantu avuga ngo hari ahantu avuga urumva ngo utsinze umuntu ndimo ndakotinga umuntu akavuga ngo abwira umudefansi ngo nyine ngo hariye ngo uwe uzabikore gutya na gutya wari kuzabikore kwaje kwa pra ku buryo tuzagira umuntu bimenye urumva rero mu by'ukuri ni tuzajya tuvuga ngo ruswa match fixing muri uyu mupira wacu zirahari mujye mubyemera hari bamwe tubivuga gusa bakirakaza bakagira gute ndagira mbwira abantu yuko ni episode uyu munsi tubahaye episode ya mbere ejo tuzazana ibindi ejo ntituzana ibindi kuko ntabwo bigarukiye ahangaha kuri hanze bamwe abagiye batanga ruswa n'abazakire ntabwo babyemera ariko aba bashinja barahari ukuri kw'imana hano ko igihari ni kimwe umupira ibiwupfiramo byose bigaruka ku ikipe y'igihugu bigaruka ku bwiza bwawo njyewe birambabaza kuko ndi umuntu wanariza ibishoboka n'ibidashoboka mu mupira mu Rwanda usigaye usuzuguritse cyane usigaye usuzuguritse vis-a-vis y'izindi nzego z'ubuzima y'abantu b'abanyarwanda yaba abafata ibyemezo yaba abaturage basanzwe yaba opinion public umupira w'u Rwanda urasuzuguritse usuzuguritse kubera nyine imyitwarire mibi itandukanye irimo rimwe na rimwe yemerwa n'abo bantu baremereye bafite imbaraga bakabaye bakosora ibintu niba uri umuyobozi abantu b'abapampu birirwa bakuduhira mu matwi bakubwira ibintu ushaka kumva ntibazagufasha ntabwo bazafasha ikipe yawe kugera itangira bazafasha urwego uyoboye kugera aho ugera niba umuntu uzi ko adashoboye ntabwo ari ngombwa kuba ari mwene wanyu ubwo ndi tayari iyo ngiyo ari ruswa cyangwa kuba yarigeze kugufasha ibintu runaka uriya mwana ni mumufashe mumushyire aha n'aha uri muri ica umupira n'imana izabikubaza nubwo no mu Rwanda wenda byarangiye ntaho bikoresheje n'imana izabikubaza urimo urahemukira generasiyo z'ubu n'izizaza urimo urahemukira umupira w'igihugu kuko umuntu washyize abantu mu myanya idakwiye 2018 ingaruka ziri kuba ubungubu umuntu uri gushyira abantu mu myanya badakwiye 2022 ingaruka ziri kuba ingaruka zizaba ku bana biwe biga primaire bazaba barangije turi no kubona ingaruka zimwe na zimwe ubungubu none se ubungubu ntabwo Rwamagana ari bizize yari bigendeyemo icyo ni kimwe donc bamwe badakwiye buri gihe bagenda bashyirwa mu myanya nibo bagenda bakica birangira banahamagaye mu ikipe y'igihugu ubwo ni urugero rwa hafi birangira aribo bafatira ibyemezo ikipe y'igihugu mu buzima busanzwe butandukanye ikananirwa gupafominga kuko igomba gupafominga kubera ko hari ibyo itabona abandi babona bikageza abakinnyi bamwe na rimwe babyivugira bati hari icyakazamuwe n'iki n'iki ntabwo ari byiza ko abantu ntihari audio twigeze kumva y'umukinnyi wa Etoile du Restaurant harya
ni aperi ya politiki na avuga idashoboye igashaka kugira ngo ikumve igihugu ko itwara ibikombe ariko na bushobozi bwo mu kibuga. None se nimba tugiye gukina twarakoze trinomi cy'umweru cyose ugasa neza neza ejo inyamirambo mu rwambariro ngo sasa abayobozi bacu abaperi ukumva ngo abayobozi bacu bakaza na koca akegeka uhabura nk'iminota nka 15 ngo match itangire. Ngo match rero ngo twarayitanze match bagomba kudutsinda 4-2 cyangwa se 3 nyine akajyamo ikari ibitego 2 akazajya banashyira rwose abataka bakadushyira ku ruhande ngo nawe mereye gutsinda cyangwa gushyiramo ingufu yawe n'uburyo hatari hajyamo ibitego 2 cyangwa 3 bya APR abazamu nabo bakabwira gutyo. Nk'abantu rero babonye abazamu ejo batsindwa yego wenda nabo bakoze ubuswa batangaga ibigaragara ariko yari yo konsinye ntabwo deja bakwanga iby'ubuyobozi bubabwiye kandi aribo babahemba ni babitangaga nabi ariko niyo gahunda urabona natwe muri weekend si no kuvuga ngo APR yaduhaye amafaranga ahubwo iradufasha gutsinda Marine urabona umwanya turiwo ni mubi yadufasha gutsinda Marine na Espoir hari amatandatu rero urumva ko kuyabona kwacu nahita bitugize imbere natwe niyo gahunda ariko biba bimeze ariko nyine nk'umuntu utaburi mu by'umupira wicaye muri stade nyine ababona APR nyine yatsinze ariko nta mupira bafite nta byatari ikindi se niwabonaga ko ari ubusabane kuko twaranaganiraga mu kibuga umugabanye ritime bagatsinda iki n'iriya penalty badukoreyeho bari bamaze kutubwira ngo bagiye kuduha kimwe yewe ndabisubiramo nta munyarwanda uri kuri ubu butaka bw'u Rwanda wateza ikibazo ntabwo yabitinyuka gusa reka abantu bivuze ni iyi nuko umuntu wese ufite ubwenge hano mu Rwanda yaba gucarenginga wowe uri umuyobozi ukomeye gute akagucarenginga nuko afite ubwenge nyine ni nacyo cyiza cya siporo umuntu arakubaza akagusobanuza rimwe na rimwe akakubwira ati genda umutekinisiye bisimbyemera wimwigizayo wimushyira sitireti ku mutekano w'igihugu sitireti ku buzima bw'abanyarwanda wimushyira ikibazo wimuvana muri sisiteme wimushyira muri blacklist ahubwo mwiyegereze muhakore muhe umwanya akore niba kirakire nta kibazo kuko n'ubundi hakabaye abantu turusha ubwenge bakabadukira ibyo bintu njyewe nibyo byemera cyane umuntu urusha ubwenge mu bintu ibyo aribyo byose yakabaye nkirana nushaka ko ubundi urusha ubwenge mu gukora za so akorobasi ubindusha byagukiza nkirana kabisa mbibone bintera ishyari njye kubyiga cyangwa se niba undusha ibintu nibi bikore neza bibone nanjye njye kwiga ni nabwo igihugu kiba kibatse umuco wo guhora abantu barushanwa no muri izindi domene zose abantu barushanwa kubera iki ndabarasa ibonye buruse muri kaminuza yataha kubera ko twakoze ikizami twese twamahirwe amwe twikiri mu cyumba kimwe twatangiriye rimwe twahawe impapuro zimwe twigiye hamwe aratsinze ibonye buruse nagende hava diyige nagaruka leta igashaka umuntu wize ibintu mu buryo bukaze ikamuha akazi agakira sava nyine yarandushije imari rero no muri ibyo bintu byose abashyirwa mu myanya mu kuyobora yaba federasiyo yaba amakipe yaba iki ni byiza ko ibyo bintu byo kuvuga ngo ni uno wa kanaka ngo iwabo bigeze kugira gutya ngo dufite ikintu duhuriyeho runaka no twakabaye ubundi iyo uri umuntu w'umunyabwenge unakunda nyine ibintu urimo iyo ubona undi muntu w'umunyabwenge uri talented urahimbarwa ubundi icyo kizakubwira n'umuntu uri positive ufite ikintu ashaka guhindura kuri sosiyete yabona umuntu w'umunyabwenge mukina arahimbarwa ubona kandi akazi gukina umupira urahimbarwa ariko wagafashe ibyo ngibyo hahimbarwa umunyabwenge mugenzi nyine iyo uri positive ukabona umuntu ari gukora ibintu byiza urahimbarwa ukumva wamufashe niyo uri umuyobozi cyangwa nawe ukamwigiraho bimwe mu byo uri kubona kurusha niyo uri umuyobozi ufata ibyemezo uravuga uti hano hantu hari umutoza mwiza umutoza ukaraba udasinzira impaka ukamuzana iwawe kuki utaza n'umuyobozi mwiza ushaka kuzana umukinnyi mwiza zana n'umuyobozi mwiza zana umuyesiki mwiza
cyane umutima manager mwiza cyane umuganga mwiza cyane umukinnyi mwiza wa administrator muri ekipe mwiza uzana umukinnyi kukunga ari wakanaka ari umukinnyi kubera ari wakanaka ugiye kujya muri ekipe imwe kuko kanaka ngo afitanye link nawe n'ibikorwa bya kanaka afitanye ubushuti urabibona kandi mu minsi irimbere ibyo byose nabyo nyine na nyine bigaruka kuri ruswa n'ubundi icyo kintu cyakabaye gikwiye kibaho ariko ikibazo gikomeye nyine kigarura kuri education kubiri twe tukiga isubira inyuma umuntu w'inshuti yawe ntabwo yashobora kukwandika mu bantu basakuje aha ntabwo bishoboka muri abana b'imyaka icumi muri wa kane ngo umuntu w'inshuti yawe ntari kukwandika mu bantu basakuje ngo baguhate igiti anabikoze ubibwira iwabo n'iwabo bikaba ikibazo hagati y'iwanyu n'iwabo aho rero imyumvire y'abanyarwanda niho ruzingiye ubu bisaba guhindura na generasiyo nako guhindura imyumvire kandi ibyo bitwara generasiyo igihe usanga nyine binagoranye ari ibintu wenda dutekereza ari dream kurusha uko biri none cyo tubirebe tubireke ujya bitangira ubu ngubu igihe ni ikiba mugani w'amabomu igihe ni ikintu kuvuga ngo umunsi uwo ari wo wose watangira guhindura sosiyete aho ufata ibyemezo ariho hose niba unafata ibyemezo mu gukinga urugi rwawe aricyo cyemezo ufata gikomeye mu buzima hari wahantu ukaze mu gukinga inzu yawe kubera igihe ukinga n'igihe ukinge hari wahantu ukaze kimenya ngo urakinga neza nta kibazo udasakurije abantu utanarwangije urwo rugi kuko hari igihe usanga ukodesha aho ufata icyemezo hose ufata icyemezo gikwiye mu bukana ufite cyangwa se mu rwego ruhanitse uriho urwo ari rwo rwose ubwo rero njye mu kintu ndi bugaruke gikomeye gusa ugeze gukomeza kuri ekipe nasiyonali ko byose ariho biza guhurira bikatwicira umupira tukabara ekipe ikomeye tukabara ekipe ishobora kujya ku rwego runaka ngo ihatane mu mbabare mbumunyakuri cyane nishake nkabye nk'ubu ngubu nk'iyo aperi ivuga muri zino kesi zivugwamo kuko ni no mu ijwi rya perezida wa esipari komisiyo nawe hari ukuntu igarutseho itwaye igikombe benshi babyemera abandi batabyemera ekipe nasiyonali irahamagawe yego kuko ifitemo itwaye igikombe iri ku mwanya wa mbere irahamagarwamo abakinnyi benshi umutoza ni mushya uje ibyo nta byazi n'ibyo bintu bya abe ibyo ntazi umwana nta byazi duteye mace habuze umukinnyi n'umwe icyo kintu ntabwo mujye mugiha agaciro ibuze umukinnyi n'umwe muri iyo kipe iyoboye muri iyo kipe itwaye igikombe ukina mace urumva ariko ikipe nka Rayon Sports iri inyuma yopfo Kevin arakinnye Blaise arakinnye atsinze n'igitego Olivier abanje mu izamu Kiyovu Sports cyari umugabanjemo ubugira kabiri ibintu nk'ibyo ngibyo ibi bintu rero ntituzajya tubirebera gutya umupira ugafata uwureba kandi mwe muwurimo nimutesha umutwe kenshi iyo mutavuye njye umutoza bitari ingingo Francis ndagushimiye uri umuntu w'umugabo yavuze ko rwose Kiyovu yabuze amafaranga yo kumotiva abandi nawe uri mu bantu byibura reka n'ubushize ubwo mbere y'uko bakina umukino wa nyuma urabizi ko nanagiye kumumena ijwi twari kinnyi ahangaha ryahari ingingo avuga uburyo ikipe ya APR na polisi akiri muri polisi akenshi yatandukanwaga n'umusifuzi agati mu kibuga umusifuzi niwe wabaga itandukanye ijwi ryahari ingingo ahangaha turarifite niba ibi bintu biba tukabireberera abaperezida bo mu ekipe muri mukagenda mukarakara hirya hino kuki mutabivuga bizakemuka gute bitavuzwe ntekereza yuko birakwiye ko habamo imbaraga ariko y'abantu bakomeye bafashe ingamba n'aboroshye babakurikiye kuko mu by'ukuri gusa hari nyine nk'ibintu ngewe cyane cyane muri inosezo yarambabaje cyane yarambabaje noneho mbabazwa kurushaho ko na ekipe yanjye nitu yanjye fana ya espoir yavugwaga muri groupe ya ota yari yavugwaga muri ota kandi nyine ubuyobozi bwayishyizemo si ubuyobozi umutoza arayigemuye kuko njye na perezida twavuganye mu by'ukuri nkubwira perezida ibyo bintu ntabwo aribyo hamwe se ni ibihe
nkubwira ibintu byo kutanga mu mace birazwi nta kintu cyo cyerekana iyi mihanda yimaze muki biroroha kumenya ibintu mbere yuko biba kuko umunsi wo kuba uba byaravuzwe kenshi kuko niba gusi abirimo ntabimbwire arabibwira mugenzi we bigende bihererekanwa gutyo ariko kubera ko harimo umuntu runaka cyangwa ekipe runaka rimwe rimwe tugatinya kubivuga zabibabaje kuba njyewe runaka mfite ubushobozi ariko nzi ko ntakwirwa njya gusaba akazamu runaka batama atari bo bampamagaye I repeat mu Rwanda nta munyarwanda uri kuza ku Rwanda uri trade ntawe washyira mu mwanya ngo azabikoreshe mu buryo bwe yabikora ate ntabwo bishoboka nk'abanyarwanda tukumira icyaha kitaraba cyane tugerageza kwirinda umuntu wazongera waduteza ibibazo ibyo ari byo byose reka dufate tureke n'ibyarangiye waduteza ibibazo ibyo ari byo byose nta muntu uteje ikibazo mu Rwanda umwana wize ufite ubwenge umushyize mu mwanya agakora ibyo akora neza nta kibazo yateza nta na kimwe pe